kwinjira muri uyu munsi wa 25 wa shampiyona y'u Rwanda. Bamwe batangiye kubara imikino isigaye ngo bamanuke mu cyiciro cya kabiri, abandi bakabara imikino isigaye ngo barebe niba koko byashoboka ko batwara igikombe cya shampiyona y'u Rwanda. Ni nako byari bimeze kuri uyu mukino wabimburiye indi yose y'umunsi 25 wa shampiyona y'u Rwanda, kuko APRFC yakiriye Amagaju yashakaga gufata umwanya wa mbere wa shampiyona y'u Rwanda, mu gihe Amagaju yashakaga kuva muri ya makipe ari mu murongo utukura. Uyu mukino wabereye kuri Kigali Pele Stadium ku mugoroba kwa gatanu tariki 20 Werurwe 2026, witabirwa n'abafana bake cyane b'ikipe ya APRFC. Utangiye ku isaha y'isa 12, Taribu yari yongeye kubanza mu kibuga Ronika Jean Bosco, mu gihe kandi nyuma yo gusoza igisibo umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda General Mubaraka Muganga yari yaje kwifatanya n'abasore be. Ni umukino watangiye ugenda gahoro, amakipe yombi akinira cyane mu kibuga mo hagati, nta nimwe iri mu buryo bwo gushaka igitego. Ku munota wa 10 Gaju yagerageje uburyo bwa mbere bwo gutsinda igitego ku mupira Dusabe Jean Claude yateye uca hafi y'izamu gatoya yarimo Hakizimana Adolphe. Ku munota 15 APRFC yarimo kurusha ikipe y'Amagaju yafunguye amazamu kuri rutahizamu Sheikh Jibril Watara watsinze igitego ku ishoti yateye mu izamu Dauda Isifu, akaba ari we wari umuhereje. Dauda acomeka pasi hano, Watara arashota, cyagezemo Jibril Watara. Assalamu alaikum. Mu minota 30 y'umukino Amagaju yiminjemo agafu asatiriza muri ikipe ya APRFC ishaka igitego cyo kwishyura. Hari umupira Rwema Amuza yahinduye mu rubuga rw'amahina, Nshimiyimana Yunusu awushyira muri koroneri itaragize ikitanga. Mu mpera z'igice cya mbere APRFC yashoboraga gutsinda igitego cya kabiri ku mupira Sheikh Jibril Watara arebana n'izamu awuteye uca ku ruhande. Igice cya mbere kirangira APRFC itsinze Amagaju igitego 1-0. Amagaju yakomeje gusatira mu gice cya kabiri ishaka igitego cyo kwishyura, harimo uburyo bukomeye Ndayishimiye Edouard yahushije ari hafi y'urubuga rw'amahina ateye umupira ujya hejuru y'izamu. Mu minota 65 y'umukino ikipe yo mu karere ka Nyamagabe yakomeje gukina neza, abarimo Iradukunda Daniel babona uburyo bwo gutsinda igitego ariko bakagorwa no kubyaza umusaruro uburyo babonaga. Mu minota 75 Ndayishimiye Edouard w'Amagaju yabonye amahirwe yo gutsinda igitego cyo kwishyura ku ishoti rikomeye yateye mu izamu, kubw'amahirwe make umunyezamu Hakizimana Adolphe arikuramo. Iminota 10 ya nyuma y'umukino yaranzwe no gusatira kwa APRFC yashaka igitego cya kabiri cy'umutekano, ariko abakinnyi bayo barimo Sheikh Jibril Watara na William Togi bakagorwa no kubyaza umusaruro uburyo babonaga. Umukino warangiye ikipe ya APRFC itsinze Amagaju igitego 1-0. Abafana b'ikipe ya APRFC ngo uretse kuba ikipe yabo irimo gutsinda, ariko ngo Taribu ngo nawe akwiye kuzajya amenya igihe agomba gusimbuza abakinnyi be hakiri kare. Ubutumwa nawe umutoza wanjye nuko yajya asimbuza hakiri kare, ni ukuvuga ngo abakinnyi bose bameze neza, warabibonye n'umukinnyi twamusabye yaramuduhaye, warabibonye ukuntu bimeze. Abavuga ngo ni inkinamico bazatubona tubatsinda 4 baraza twatsinda andi makipe ibitego 4 bakavuga ngo APR yakinye inkinamico. Ese niyo dutsinze rero mu mahoro iriya nayo bari inkinamico? Buriya ntabwo bavuga ngo biri gupfira. Yego match uko yatangiye wabibonye, yatangiye APR itaritekerezaho igihuze, sibyo? Aho duhugukanye igitego. Nababwiye ngo amarira y'urukwavu nagabuza ururya kurumira, mwumvise? Aya ni amarira y'urukwavu iriraga hano i Kigali. Iyi ngiyi bita Amagaju. Amagaju ni ikipe mu bufundo yaje i Kigali, ntabwo yamenyereye gukina nijoro, urumva? Twahise saa 12 wabo babagira ngo ni saa 9 z'ijoro, urumva? Igitego dutsinze cya Watara baye mwataka wa mbere mu Rwanda, urumva? Agize ibitego 12. Nta hantu byapfiriye, urumva? Ahubwo ni ukuvuga ngo ntabwo ni konsinya z'umutoza kuvuga ngo reka twebwe turezime imbaraga zo kuzakina na ETC. Ntabwo ngo banze gutsinda ibitego byinshi, bo biziga. APRFC nyuma yo gutsinda uyu mukino yahise ifata umwanya wa mbere n'amanota 49, ikabirusha inota rimwe ikipe Al Merrek ndetse n'amanota 4 ikipe ya Al Hilal ifite ibirarane 3 bya shampiyona y'u Rwanda. Amagaju yo yagumye ku mwanya wa 17 n'amanota 21. Arakoze cyane rero Eric Ndagije.
Sheikh Jibril Ouattara yatsinze igitego cyiza cyane ariko nyine ntabwo nyine happy bavuga yuko yari kuyitsinda igitego kimwe bawushije ibitego bitawushwa n'umuntu agora no kumanuka bavuga bati yibuze yitere bitatu. Oya turi mu kiganiro ku manywa njye ni nanjye wagarutse kuri iki kintu ndavuga nti ni igihe cyo kureba ni APR ikomerezaho kuri ritime y'ibitego byinshi nkuko ibikoze kuri Gasogi United ko niba Gasogi yagaragaje urwego ruri hasi muri match ukaza umeze neza ukayitera mukawusha n'ibindi ariko iki kintu cyo guhusha twarakibonye kuri match n'ubundi ya Gasogi United abantu babonye wakwazi ya Mamadusi ba Togwimer barawushije na Ouattara n'ubundi kuri match ya Gasogi nubwo batsinze ibyo bine twongeye kubona icyo kintu cyo kutaba efficace imbere y'izabo ari nacyo kintu gishobora kuzagenda kigonga APR bango APR yo wayitsinze igitego kimwe ukabana yitsinda igitego cya kabiri amahirwe menshi ushobora kubatsinda cyangwa se mukanganya twarabonye kuri Marine twarabonye kuri match ya Musanze muzarebe kenshi equipe yarengeje igitego kimwe kuri APR we wayitsinze mu izamu ryayo ushaka kuyitsinda cyangwa ukanganya nayo bivuga ngo yo ntabwo amahirwe babona babasha kuyashyira mu izamu ejo nibwo Jangwana ari hano yagarukaga kuri match y'ikipe yari Hilal na APR ati mu by'ukuri twanabarushije kubona okaziyo nyinshi nibyo ariko bo inyeya babonye bakabefikaza imbere y'izamu sinzi icyo umutoza azabikoraho we yagendaga rimwe na rimwe byitarutse ati ngemba nababwiye yuko bagomba kwitwara neza cyangwa uko mbabona mu myitozo siko mbabona muri match ariko ibyo bigomba guhinduka cyane cyane iyo ugeze mu mikino nk'iyi Afurika kenshi birakugonga rero twabonye ejo bakomeza guhusha uburyo igitego kimwe ariko njye nakunze igitekerezo cya 11 ku ruhande rw'ikipe ya APR kuko nyibona ruboneka mu kibuga yanze kuderanja ya mediane ya batatu twabonye yasezereye Gasogi ari nayo nakereza ko yakubakirwaho ni n'igitekerezo njye nabyibuka Jangwani yagitangaje aha mbere ya match ya Gasogi abati nge ndifuza ko ruboneka azasubira ku ruhande niba wenda kiwanuka mu mikino nk'iyaherukaga 3-5 ntabwo yarameze nka wundi twabonye muri ya mikino ahubwo yabanjirije nk'itanu yaherukaga tukabona nibyo Mamadusi ashobora kuza simbuye na gasimbura kuri point ariko Denis Omedi nawe ashobora kuza ukabona nafite guhozaho ariko turabizi ko na mbere yiza ry'umutoza atareba ruboneka ku ruhande yari yaragiye ahatanga umusaruro rero yarabikoze avuga ati ruboneka nakine ku ruhande buryo umufite ku ruhande si bya mipira myiza yindura kuri abo bakinnyi bari foro mu kirere batogwe burya ni nindi nyongera y'umukinnyi wo hagati uba ufite ku ruhande uza gutanga support mu gihe bibaye ngombwa ariko witwa Daudo wabonye passe yahereje witwa Sheikh Jibril Ouattara wabonye Noruke bazita Noruke simutera utareba turupasi ca mu badefenseri bagira ngo urumurabyo banyuze imbere nicyo kiza rero wabonye ko Dauda yagaruye balance muri mediane ahuza imikinire ya Memertao ndetse n'uwitwa Umugande Sekigande Ronald ikipe ya APR ni icyo ngicyo 11 igitekerezo ni cyiza ariko menya ngo mu gihe cyo gusimbuza gurabikora turabikora ryane ni nako kanubona umutoza atareba kwe gukoraho ko Magaju ngiye cyo navuga nabonye umutoza w'Amagaju Sagiri Ahmad yaraje muri 11 yibanda ku bakinnyi b'Abanyarwanda ko nkatakurebye aba Habineza Alphonse na Ndayishimiye Edouard banawushije igitego wenda Shabani Salomon niwe mukinnyi w'umunyamahanga wareba Rwema Hamza na Iradukunda Daniel na Twizeyimana Inosa ukareba defense irimo Banyakagezi na Niyitegeka Saidi n'umuzamu twagira umukiza Clement wakoze save nazo zarokoye equipe kutanyagirwa ubona we aba banyamahanga umuza ashobora kuba atarababonye mu bushobozi adera ukirebye nka 11 babanjemo abanyamahanga ni barenze batatu abenshi bari kuri bench reka turene azagerageza gufasha equipe kutamanuka ariko ikipe y'Amagaju nikomeje koroherwa ejo nabwo aya manota bayatakaje byari likely kuko bari bonatsindwe byinshi ariko batsindwa kimwe ariko amanota bayagiye n'ubundi no kurokoka biracyashoboka ariko ku Magaju cyane umutoza bakurikiranye nago nicyo kiza kiri kuri aba equipe arwana na zone relegation ikipe nka 3 n'abari imbere ifite 21 ni buri kipe iri ku umwanya wa 12 ariyo ya Gicumbi ifite amanota 25 kumva ko imikino biracyashoboka ko yagira ibyo batunganya bakaba batamanuka ariko kuri Rayon Sport nabonye inkuru nziza kuri Olivier muri Rayon Sport kuwa mbere aratangirana n'abandi kampo cyane yamaze kongerwamo Olivier aratangirana kampo n'abandi rwose rwafite bitangaje kurari Zandani
nabo baraza wenda kugira igihe babitangaza ariko rwose yongewemo yaba ari byiza, yongewemo rwose witwa Olivier. hanyuma indi mikino tubabwira uko imeze muri Rwanda Premier League. Marine iraza kwakira ikipe ya Mukura ku isaha saa 9, Gicumbi barakira Gorira kuri Kigali Pere, hanyuma Bugesera barakira AS Kigali hariya i Bugesera. Ku munsi w'ejo AS Muhanga bazakira Musanze i Muhanga, mu gihe Rutsiro bazakira Kiyovu Sport ku Muganda, mu gihe Police ya Ben Musa izakira Etincelle ku munsi w'ejo saa 9. hanyuma ku isaha rero y'isaa 4 z'ijoro ikipe ya Rayon Sport yakira Gasogi kuri stade Amahoro. hari umukino ugomba guhuza El Merreikh na Al Hilal wo kwishyura, ntabwo ukibaye kubera ko Al Hilal irimo irakina CAF Champions League. Niyo gahunda ihari ya shampiyona no munsi wa 25 wa shampiyona, ariko nabonye no muri volleyball bari buze gukina bahetse Rwanda Revenue za gukina ikipe ya APR. Ya tugiye kwerekezayo mu kanya saa 6 ikipe ya Rwanda Revenue irakina na APR birira ikiri kwa APR itsinda match ya gatatu ikahita igera finali gategereza izarokoka hagati ya Kepler ndetse na Police. Bafite match imwe kuri imwe twoze tubigarukaho. Iris paseri wa Police umwe mu nyingi za mwamba kugira ngo itsinde umukino yagize imbone witwa Enjo ndetse n'umwungi no musimbura wa Iris yari yagize ikibazo. Hari amatsiko kureba n'induza kuba umupaseri kuri match ya Police abapasa kugira ngo barebe ko bakwitwara neza. Ku isaha saa 9 nibwo bakina Kepler na Police mu bagore. Saa 11 n'igice nibwo mu bagabo batangira Gisagarira kina na Police. Imikino ibiri ikipe ya Police yarayitsinze. Ese Gisagarira tsindwa n'iyigende cyangwa irakora reaction. Ubushize be yarutaburengo Jerome yari yaje ariko birangira n'ubundi muri set ebyiri abonye ko bidakunda arigendera. Mu gihe rero barasoreza kuri match ya Kepler na Rege. Kepler nayo yatsinzwe match ebyiri zibanza itsinzwe n'iyagenda. Ariko bagore ndi match ya Kepler na Police nibyo mubwirira basakenda imwe kuri imwe ni nayo match iri kurusha urebye mu ziba zose uyu munsi. Ubwo ni imikino ibera kuri Petit Stade saa 6 saa 9 saa 11 n'igice na saa 2. nabonye kwinjira ari 3 na 5 ni 3 asigaye yose ni 3 muri VIP. tuhabe rwose izi match ziba ziryoshye umunsi kugira ngo nta rendezvous yambaye zihari na match zose zikomeza Premier League tubane kuri Magic FM. Guhera mu kanya saa 8 n'ejo finali ya Carabao Cup turahari rwose. Musi mwezera kuri mwese rwo dushoje urugwa rw'imikino mushime cyane Adelar. Merci beaucoup.